uri igitangaza subi igitangaza uti ukirya ukirwara ugisaza ugipfa tukigira igitangaza tuzabitangaza tugeze mu ijuru naho biriya bikigushobora wasonza warwara wapfa ukumva neza wagira amafaranga meza ate wakirute ukinajya mu musarano ukikora ku kimuntu utagira umukozi ukubwira yo uroroshye ugica bugufi n'umuntu usanzwe woroheje witwa ukomeye wo ku isi abo ibitabo bivuga ngo bameze nk'inyugute zanditse ku musenyi bivuze ngo gukomera kwabo kutarama k'umuntu ku isi ntabwo ahatinda iyo ibyabo bategetse ubisuzugura bihanirwa nkanswe ibyategetswe n'Imana ubwo Imana aho yashyize itegeko ukutaryumvira gufite igihano cyabo umurimo wavuzwe muri aya magambo yo muri Yesaya 58 ni umurimo Imana ishaka ko abantu bayo bakora ni umurimo Imana yashinze itorero ni umurimo watanzwe n'Imana ubwayo hamwe n'umurimo wo gushyigikira amategeko y'Imana no kuziba icyuho cyaciwemo dukwiriye kugirira impuhwe abanyamubabaro hamwe no kuziba cyacyuho mu mategeko y'Imana dukwiriye kongeraho no kugirira impuhwe abanyamubabaro dukwiriye kwereka Imana urukundo rwo mu rwego rwo hejuru dukwiriye kwerereza urwibutso rwayo rwakandagiwe n'ibirenge byanduye iyo ni isabato maze hamwe n'ibibi dukwiriye kwerekana imbabazi kugira ubuntu n'impuhwe zuje urukundo tugirira inyoko muntu yacumuye sio tu uende kwa duka ununue kila aina ya mafuta ya turunesolo bali mafuta ya alizeti ama mafuta ya turunesolo yanatengenezwa kwa njia nne kuna ile ya kwanza kabisa asilia ile ya kwanza ile kuna ya mafuta aina ya pili hatua ya pili wakiwa wananimina ama wanatengeneza hatua ya pili ya mafuta akagiricho bita maganura cyo bita makubure bita kidogo yari mwicu kubona ari nk'imiratyo ukiona kwenye chupa ni kama ni umeme ambao unaenda ayunga ya niyo yemerewe gusukwa kubyo kurya bibisi hayo mafuta ya aina ya pili ndiyo yanakubaliwa kumwagwa kwenye chakula kibichi yani kwa waswahili kachumbari ama kwa Fransa salad ya kwanza na ya pili mafuta ya mbere yale mafuta ya kwanza na ya kabiri na yale ya pili ni yashigwa kubyo kurya bibisi ndiyo yanawekwa kwenye kile chakula kibichi ambacho utakikula aya gatatu agaragaje bara jimuhondo cyane mafuta ya tatu sasa ambayo wanakamua mara ya tatu lakini akiwa na rangi ya njano sana hayaratekwa hayo rangi ya jaune hiyo inapikwa unaweka kwenye chakula kwenye jiko kukaangisha unaweza kukaanga kama mafuta ya kawaida mengine wirinda kuyakoresha nizo ukijihadhari usitumie hayo mafuta usiku yale ya kupikwa wiritegeko ryo kurya sheria ya kula ibyo kurya byose bya mafuta ntabwo byagenewe nizo vyakula vyovyote kila aina ya chakula ambacho kimekaangwa haikuruhusiwa kula kila usiku onyo yubwayo ikatakaswe neza ugayi katakata neza maze yarangiza ukayishyira imbere yabugaburira ukawateguye icyo bita indimu nayo ukayikata neza kugira ngo yikate neza wakora icyo bita kuyikata mu buryo bise ngo ni position rondere utuviringo niwo bwo buryo ubu yikase neza impamvu nuko mu byinshi turya muri hangana ndababwiye ibintu birebire kuko mu byo turya hari igihe ubuhombye uri igihande kimwe ndavuga nk'ikigori kuri uyu munota muzakirebe uko kicoye uko zino ntoke zange zimeze niko nacyo kimeze gifite hatoya kikazaba kinini hano hepfo aha hanini habamo amazi aha kuri kiyeho habamo imyunyu ngugu hano hejuru niho habamo proteine ubwo bivuze ngo nge nawe dufashe ikigori kimwe tukagicamo gatatu umwe akajyana icyo hasi
yabajyanye ibintu bigizwe n'amazi hanini undi ajyanye icyo hagati yabaturushije imyunyungugu cyane ariko waryo umutwe wacyo yabaturushije proteine noneho ibyo mbivugiye ntyo bo mu ihangane mfite impamvu nuko nusatura rya yandimu umwe akajyana agace kamwe hari igihe yabasize aho izuba ryagize rite ryarasiye akaba yarajyanye iburengerazuba niyo mpamvu rimwe na rimwe bakubwira bati ngaho kata mu buryo bitserondere kugira ngo agace kose abagize ati abagafiteho na tomate nuko muri salade yayo bakurikiranye neza kugira ngo akagabane kose abagize ati abagafite none onyo indi muzayika tutyo manuka fata kayiko gato kubuke akabajya bitakuyele akafe kubuki maze ushireho bijya ko gasarade wenda kurya saa sita yusimbuka umunsi ubirye nka none uvuge ngo nejo bizakora hirya yejo bundi uzongerwa koreshe maze uzabikore kane mu cyumweru wemeye ukabirangirisha ukwezi ubukaba uko bikoze inshuro 16 ubukanda aha mbigize itegeko ntitukagaruka aha kuko tuzagaruka aha uje kwivuza izivurwa n'ibyo ukubaho k'umuntu mu rukiko rwo mu ijuru kuzitabwaho kavukire indemano n'uburere bizitabwaho imyizerere n'ubumenyi bw'umuntu bizitabwaho imico n'imibanire y'abantu bizazirikanwa ubugira neza n'ikinyabupfura bizacukumburwa imikorere y'impano n'italanto izasuzumwa igihe n'ubushobozi by'umuntu bizashyirwa ku munzani imvugo inama n'imyigishirize nabyo bizagenzurwa gahunda y'ubuzima bw'abagabo n'abagore gahunda y'ubuzima bw'abagabo n'abagore nayo izazirikanwa igihe umuntu yabayemo ukuri kwa Bibiliya yamenye n'urwego yarimo byose bizakurikiranwa imirire n'iminywere n'ingaruka zabyo ntibizarenzwa amaso mu rubanza akantu kose kabaye mu buzima bw'umuntu niba waragize amahirwe yo kuvuka heza hashoboye hashobotse uzabazwa icyo byamaze mu buzima bw'abandi wewe uwe mwenye bidii ubihate yale maboge yale ondoa ngozi yake ngao uchagagure tumia kisu alafu katakate uchanganye na vyakula vingine hivyo hivyo ari turayikoroshe n'ibyo bihaza kubirisha ibijumba uzasaza amenyo yawe aha yale maboga unapoyachanganya na viazi ama na viazi ulaya unapovikula meno yako hayataharibika. Uti wa mgongo wako utakuwa mororo kabisa vizuri. Yaraiza aliko umara kubira tariko njewe si ndikunda. Lakini mmoja atakwambia mimi sipendagi hivyo. Ebu jua ya kwamba unapokataa vitu vizuri unapenda vitu vibaya. Anga handa kumeza. Ataendelea. Supre. Kabeji ile ya maua. Hiyo kabisa ni imara sana kwa kulinda moyo ili usije ukaugua. Ukipika maharagwe yale mabichi, alafu naweka hiyo kabeji ya maua. Yale mabogi ya mwisi yale ambayo ni mepesi sana. Sasa hiyo aina tatu ya chakula inapochangwa mtoto anakuwa vizuri sana katika tumbo la mama akiwa mjamzito. Wale ambao wanakula vile vyakula hawawezi kupatwa na ugonjwa wa moyo. Hawawezi kupatwa na ugonjwa wa kutoka mkundu wa nyuma. Mama hawezi kujifungua akahofia kwamba atatokwa na damu nyingi. Mboga nyingine ni zile mboga za kitunguu maji ama onyo. Rapporte de fibre qui complète ce procuré par les céréales sont riches en vitamines en particulier A et E.
Ili vyo kulia mbunazo kufugu haruguru. Vyakula hivi ambavyo vimetajwa hapa. Iyo viherekeje ibinyampeke. Vinaposindikizana na zile nafaka. Umuntu abagiza mahirwe ya vitamini A na C na E. Mtu anakuwa na fursa ya kupata hizo vitamini A, B na C. Qui agisse contre le développement de certains cancers, quand ils ont mis la cancer de Mélazine. Na hizo vitamini na kuna kutokana na hivyo vyakula zinazuia kabisa mwenendo ama ukuaji wa kansa ama wa saratani. En principe, et à manger de fruits et de légumes à chaque repas, viva ihame, ikiwa inakuwa sharti. Kumurijo umwe changa se kuigauro rimwe ukarja matunda kurindu kardimboga. Aha, ikiwa ni masharti kabisa ambayo tutayatiria maanani, kwa mulo mmoja unakula matunda, kwa mulo mwingine unakula mboga. La poro alimantere antitamine esikiza, ubo imirire yawe muma vitamini vihagi. Ulaji wako kupitia vitamin utakuwa umetosha. Nuku, ubo lero ayuma vitamine angahe. Zile vitamini tatu ambazo tumesikia. Mwazo mbishize. Tumezisikia. Zingahe. Zile tatu. Iye ni iye. Vitamini A. Vitamini B. Vitamini C. Vitamini A. Vitamini A. C. Vitamini C. Na E. Vitamini E. Aya ma vitamini tatu. Zile vitamini tatu. Mundu ya wayavo onye. Ana unaweza kuwa umezipata. Uri ilinyambe kebiuzuye. Ukiwa umekula nafaka kamili. Mungitua nukore shirimbuta ni mungoro mkarekore shimboga. Arafu asubuhi kitumia matunda, jioni natumia mboga. Uru urwego. Katika hali hiyo. Hii nduta kamenyero. Ikiwa inakuwa ndio mazoea yako. Mimi rile ya uri ilinyambe kebiuzuye. Katika ulaji wako unakuwa na nafaka kamili. Mirire ya urimu mboga. Ulaji wako unakuwa na mboga. Mirire ya urimu mbuto. Ulaji wako unakuwa na matunda. Ya ufita mahigo ya kufita vitamini A. Utakuwa na fursa ya kuwa na vitamini A. Ya ufite C. Utakuwa na vitamini C. Wa ufite A. Utakuwa na vitamini E. Wa ufite rukingo rwa kanseri. Na utakuwa umepata kinga ya saratani. Katule ya wamaze kuwona kwa ni wawo harumuti wa kanseri. Tuangalie kwa watu ambao wako na dawa ya kansa kwao. Tunawaona. Iyo kwiga kwaguye ubumenyi. Tunapojifunza tukipanua elimu. Usanga bahanga baragiye bavuga magambo magufi. Unakuta kwamba watafiti ama wajusi wamekuwa na maneno mafupi. Aravuga ngo éduquer la femme c'est éduquer la nation. Iyo umaze guhugura umugore umwigishe neza bawimishe ishyanga. Wale wenye hekima wanasema kwamba ukishamfunza mwanamke unamfunza vizuri. Tayari umefunza taifa. Urwagashya iyo rurwaye uruhati ibintu bifite vitamine A, C na E kugira ngo nibura kugurushobora guterwa n'umuriro n'ingwara y'umuriro rukarwara bitewe wenda no rwaye malaria cyane arabagira inzoka bikabishoboka hari abakoresha amasukari menshi cyane bigatuma rwinanirwa rukagira insuline nke no kwirema bikayinanira bigatuma rurwara cyo gihe rero ufata bya bindi bifite ya vitamine A, C na E. Navuga ngo nkabimwe ni karoti na pome na tungurusumu ukabirya nimugoroba iminsi irindwi ku manywa ugakoresha ibintu bimeze nk'ipapayi umwembe yarangiza wamara kubikoresha nabyo ukabikoresha iminsi irindwi ushobora no gufata amakara ukayavanga n'ibumba yarangiza ugashyira mu mazi yatekanywe na romare ugasigira aho hantu ku mukondo ugana ibumoso harimo nihurwa igashya rubambye rugana ku mpyiko arandwa sigi nyuma rwabivura ndo rwabikora buri munsi rikamara hi minota 40 cyangwa isaha ukabikora ya misirindwi hirya yibyo ubugomba kuzakoresha kongera gusuzumisha ngo rebe ko rwamaze kubyimbuka se cyangwa se niba rwaririmo amazi yarashize ndumva aricyo inkovu rero basigaho ubuki basigaho ibumba basigaho rayo bagenda baguranura yarangiza kandi ukakunda kurya ibintu bifite karoti bese kugira ngo uruhu rwawe kuko muri vitamine A yo mu mboga igenda ituma uruhu rw'umuntu rugabanuka cyangwa se rukaringanira kuko harimo ikintu bita secateur kigenda kiringaniza ibintu ngo uruhu rugere aho rwagenewe ndumva ari ibyo kandi hirya y'ibyo bibazo mufite hari igihe biruhabwa umwanya wabyo nuko Imana ibafashe kandi mwakoze gukurikirana.